Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nange Natasha kiza ni bari bwo bwa mbere uje kuri channel bagezaho ibiganiro byubaka urukundo kugira ngo rusenyuke ntugende utabaye umwe mu bantu bakurikirana iyi channel yacu. Yes, uyu munsi rero wowe musore niba ufite ikibazo cyo kugumana n'umukobwa, yeah, ndabizi ko benshi muranyandikira mumbwira muti ntago ndambana n'umukobwa kumarana nawe icyumweru abona aragiye sinzi ikibitera. So uyu munsi rero nabateguriye video mu byukuri iragufasha cyane wowe musore niba ukurikije izi nama ngiye kukubwira cyangwa se kukwereka mu byukuri niba hari ikintu ushobora guhindura mu buzima kugira ngo urambane n'umukobwa ukunda. Bizagufasha cyane mu buzima bwa buri munsi ducamo, you know, ntago tuba tuzi buri kintu cyose dushobora kuba duhura nacyo. So ni byiza yuko niba tubonye amahirwe yo kwiga icyo kintu, ni byiza yuko tugishyira mu bikorwa, kuko niba ubona yuko mu by'ukuri ugerageza uko ushoboye kose ariko ibintu ntibigende nk'uko ubyifuza, mu by'ukuri ni byiza yuko ibyo wize ushyira mu bikorwa kugira ngo ubashe kugira ikintu wifuza. Birashoboka yuko iyo uhuye n'umukobwa ikintu cya mbere mu by'ukuri kiza mu bitekerezo byawe ari uko uyu mukobwa ni mwiza, ateye neza, reka ndebe yuko namuganiriza mu by'ukuri mufitiye amarangamutima, you know, ntabwo twe twamenyana cyane ariko reka nifungure ntangire nzane ibiganiro biganisha mu buriri. Iyo umukobwa mu ntangiriro ntabwo akuzi, murimo muraganira, uyu mukobwa arimo arashakisha uko ashoboye kose kugira ngo akumenye nawe umumenye, wowe ugatangira ibiganiro byerekeza mu buriri. So menya yuko mu by'ukuri uyu mukobwa ntabwo wamwirukana bitewe n'icyo kiganiro. Abakobwa benshi ntabwo bakunda ibiganiro mu ntangiriro ukibamenya byerekeye mu buriri. Ndashaka kuryamana nawe, you know, ndashaka ko dusomana ariko ntago wari wamumenya neza cyangwa nawe akumenye neza. So niba uhura n'ikibazo cyo kuba utagumana n'umukobwa, niba ukoresha iyi fraze, genda uyishyire ahantu kure cyane kugira ngo urebe yuko uzaza ubutaha mu by'ukuri uzamenye uburyo umuganiriza. Niba ukeneye video z'uburyo waganiriza umukobwa, you know, mu nzira nzima, unyandikire aho hasi muri comment yego kugira ngo mbagezeho video mu by'ukuri wagirana n'ikiganiro n'umukobwa kugira ngo umufatishe vuba cyane bitakugoye, sibyo? Ikindi ahangaha niba iyo ukimenyana n'umukobwa ukamutaka cyane birenze urugero, iki nacyo ni ikintu nkubwira yuko abakobwa ntago kibanyura mu by'ukuri, kuko babona yuko urimo urakabya, you know, ni hahandi wumva yuko niba ubonye n'umutoma mushyashya uhita umwoherereza ku kanya. So ni byiza yuko witondera kuba wakohereza imitoma hakiri kare, sirtu imitoma cyangwa se sirtu amagambo compliment ukoresha zerekeye uburyo ateye, yaba ateye neza, yaba afite isura nziza, yaba aseka neza. Yego, tuba dukeneye kumva ibyo bintu ariko mu gihe twamaze kukumenyera, mu gihe twamaze kuguha, you know, karibu mu mutima wacu. Ayo niyo magambo mu by'ukuri anyura cyane abakobwa, ariko mu ntangiriro mutari mwamenyana ugatangira guhita uvuga ibyo ngibyo, mu by'ukuri ntabwo abifata yuko ari amagambo ashobora kuba akuvuye mu mutima. Yes, iryo rero ni kosa rindi ukwiye guhindura. Ikindi ahangaha mu by'ukuri nanjye ikingiki narakigenderagaho cyane, iyo uri umusore uri aho ngaho ukaba ugira amahane, ukaba utubaha abantu, you know, umukobwa arakwitegereza akavuga ati no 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 no, uburyo witwara, you know, imbere y'abantu, you know, niba ushira isoni, niba, you know, ubatonganya, you know, umuntu aje kuguha nk'ikintu uri muri resitora, you know, umubyina nabi. So umukobwa nawe aricara agatekereza ati mu bihe biri kuza ni njyewe nzaba ntakiwe. So ibyo nibyo bihita biza mu bitekerezo byabo directement. So ni ukumenya kubana n'abantu neza, ukamenya uburyo ubifatamo,
uko umuntu uri ruhande rwawe mu byukuri nta guhuzi ikiri mu mutima we ngewe nk'umukobwa ndabibabwiye kuko ndabizi yuko ibyo bintu turabigenzura cyane iyo turimo turashaka umuntu dushobora kuba twabana nawe ibihe byose so discipline iza ku rwego rwiza cyane mu kuba wakubaha umuntu muri kuganira nawe siri tuno mukobwa ibyo gutongana cyangwa se kumutombokera burikanya iyo abibonye nyine niyo mpamvu ubona yuko ahita yikiraho akigendera hari igihe abasore bakunda abakobwa ukumva yuko kuba wamukunze kuba yakwemereye yuko muba inshuti nta kindi kintu ushobora kuba wakora kitari kuba uri kumwe nawe kuri telefone gatanu kuri gatanu umuhamagara kenshi gashoboka ku munsi cyangwa se wifuza yuko yaba ari iruhande rwawe mu by'ukuri ntagire n'ahantu na hamwe ajya yes mfite story imwe y'umuntu nzi yakundanye n'umukobwa then you know barakurana cyane epi bageze mu rwego rwize rwo kuba bavuga bati you know twarushinga ariko umusore akaba afite ikibazo gikomeye cyane cyo kuba yumva yuko umukobwa nta wundi muntu ashaka kuba yaganiriza cyangwa se yasohokana nawe yumva yuko mu by'ukuri yaguma ari iruhande rwe gusa niba basohotse bagomba kuba ari babiri niba ba ari kugana kuri telefone gusa n'uwo mukobwa ashaka kugira ngo aganirize cyangwa se text message ntashaka wundi muntu ubyivangamo ukageso y'umukobwa akabonye mu by'ukuri ntabwo babyishimira bahita bigendera n'ubu ngubu nakubwira yuko iyo couple ndi kubabwira barangije gutandukana bitewe n'icyo kibazo cyo kuba umusore yumva yuko gatanu kuri gatanu agomba kuba ari kumwe n'uwo mukobwa you know ubuzima turimo buri muntu wese aba yumva yakwisanzura rimwe na rimwe ukagira umwanya wawe no kuba wa you know wamenya abantu bari hanze you know so kuvuga yuko gusa umuntu mukundana ariwe gusa mugomba kuba muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu you know niyo mpamvu yuko akenshi ugomba kujya hanze you know ukashakisha ibindi bintu bitandukanye simvuze kujya gucana inyuma cyangwa se gukora iki ariko kuba waba mu nshuti zawe kuba waganiza abandi ntago ari ikibazo gikomeye ikindi kintu ahangaha niba nkuko nguko tumaje kubivuga kuri telefone niba ufite ingeso yo kuba wagenzura umukobwa mukimara kumenyana niba yaguhaye karibu mu mutima we mwamenyanye noneho kano kanya wumvishije yuko umufitiyeho uburenganzira ijana ku ijana ukaba utangiye kumugenzura muri buri kintu cyose akoze umukobwa ntazakuburambaho habe na gatoya wavuganye nande wagiye hehe uyu munsi wagarutse sangapi wagiye wambaye iki ese wari iki you know buri kintu cyose urashaka kugira ngo ukimenye iyo umukobwa yabonye yuko ari gufatwa uko nguko mu by'ukuri nawe ishyire mu mwanya we ese ubwo rugo rwanyu ruzaba rumeze gute mu by'ukuri nta mahoro ashaka kurubamo kuko niba wumva yuko wamugenzura nk'umwana ntago ibintu byacamo n'umwana nawe agira uburenganzira bwe you know kuba yahitamo icyiza cyangwa se n'ikibi ariko ndavuga nk'uruhinja kurugenzura buri kanya ukamenya yuko rufite you know ibyo rwari rukeneye umwana umaje guca ubwenge nawe ntago burya bamugenzura like buri kintu cyose abafite uburenganzira bwe nawe bwo kuba ya you know yaca muri iyi nzira cyangwa se agaca mu yindi you know ariko nyine nk'umubyeyi ucishamo ukamenya uti icyiza ni ikihe ubwo burenganzira afite bwaba bunyuze you know bwaba ari bwiza yuko yaca muri iyi nzira cyangwa wabona ko ibintu bitagenda neza ya ukagerageza ukamuganiriza kugira ngo umushyire mu nzira nziza cyane yese kugenzura rero niba ubifite muri wowe muri makeya iki ni kimwe mu bintu bituma abakobwa batarambana nawe ikindi kintu ahangaha umukobwa adasiporta cyangwa se atashobora kugumana nawe akikubonyeho niyo abona yuko muri kamere yawe ufite ikintu cyo kwiyemera you know ufite ikintu cyo kuba wishyira imbere cyane aho kugira ngo muri makeya wumve yuko hari n'abandi bantu bari iruhande rwawe ibintu byose ikiganiro cyose kiba ari wowe gusa cyuzuyemo
njye muri buri kintu cyose, you know, aho kugira ngo ugerageze umenye n'abandi bantu iruhande cyangwa se uzane ibiganiro bishobora kuba, you know, byaganisha kuri mwembi, ariko ugasanga wibanda cyane kuri wowe mu biganiro byose, wiyemera mu kuba, you know, nageze kuri ibingibi, mfite ibingibi, you know, ndateganya gukora ibingibi, you know, ugasanga ikiganiro kirabishye cyane bitewe nuko uri murivugaho cyane, you know. So niba ufite ako kageso ko kuba wivugaho cyane, wiyemera imbere y'umukobwa, no kumenya uburyo uvuga, uburyo uganira, kugira ngo mu byukuri umukobwa yumve yuko nawe yisanga mu kiganiro murimo muraganira mwembi, sibyo? Niba ukeneye video yagufasha mu kuba wamenya uburyo watangira ikiganiro n'umukobwa, you know, ungira aho ngaho muri comment, yego, kugira ngo mbashe kubagezaho uburyo wazana umukobwa mu kiganiro mu byukuri akisangamo kandi akumva yuko atatandukana nawe bitewe n'uburyo urimo uramuganiriza. Yes, ya ikintu cya nyuma ahangaha ngiye kusorezaho nuko nakugira inama yuko wagendesha ibintu buhoro buhoro. Ndakumva mu byukuri niba ukunze, you know, ukaba utaragiriwe iyo nama yuko hari ibintu ukwiye kwibandaho cyangwa se ukwiye kuhindura kugira ngo ugumane n'umukobwa wifuza, uyu ni wo mwanya wo kugira ngo mu by'ukuri usubize amaso inyuma urebe niba ibi bintu byose nkweretse, niba hari kimwe muri byo cyangwa se bibiri bitatu bikuranga mu by'ukuri, gerageza ubihindure, kuko nkwijeje ijana ku ijana yuko nuhindura imyifatire ufite amahirwe ijana ku ijana yo kuba wakwegukana umukobwa uzakora nawe ubutaha, witwararika mu nzira mu by'ukuri nziza kandi zibereye umusore mwiza nkawe. Yes, so niba ukunze video y'uyu munsi rero ntiwibagirwe kuyiha thumbs up, ikindi ukoreshe ya, you know, kuri WhatsApp yawe, ukoreshe ya kuri Facebook yawe, you know, supportinga iyi channel muri makeya ukora share, nicyo kintu musabye kano kanya. Ikindi niba ufite ikibazo bibuke ugisige aho ngaho muri comment, nkunda ibibazo byanyu, ndabisoma, murabibona yuko ndabasubiza cyane. So niba hari ikibazo ufite ugisige aho ngaho muri comment, ndahita ngusubiza kano kanya. Naho ubutaha rero, Imana ibakomeze aho muri hose. Ciao, bye bye.